Neza nemere nk'ibisanzwe hano kuri Key Property Rwanda. Uyu munsi rero twakoze tour, tujya kureba aho tugiye kubereka site iri kugurishwa y'ibibanza. Turi Kanombe mu Busanza, ni hepfo gatoya y'ahantu hari imidugudu y'abantu bavuye Nyarutarama. Kuri ya midugudu yabo umanuka hepfo hano ni iminota mike cyane tukagera hano. Hano mpagaze, uyu ni umuhanda wa kaburimbo uva ahangaha turi ukazagenda ukagera kuri Horizon, ukagenda ukagera Kanombe kuri military, n'undi uzakomeza ukajya Nyarugunga. Urumva ko ni ahantu heza cyane. Uno muhanda ni main road. Hano hazajya kuri master plan hazajyamo kaburimbo. Urabona ko ubona quartier ndimo inyuma yanjye ni ahantu hari amazu hatuwe. Site yacu dufite rero ni iyi ngiyi. Urabona site iri hano ibumoso bwanjye, ni site nziza irimo ibibanza byinshi. Ikibanza kimwe kiri kugurishwa miliyoni 25, ni muri R3, aho waza ukiyubakira aka etaje kawe, ukabasha kwiturira muri etaje. Umuntu ushaka kubaka etaje i Kigali kandi ku kibanza cya make, miliyoni 25, ubuso burenga 400. Reka noneho tubatembereze mwirebera. Kumbona rero urabona ko mpagaze muri site yacu y'ibibanza. Ni ibibanza byiza, ibibanza byinshi. Uraza utoranyemo ikibanza ushaka, ubuso burenga 400, nawe bazumva ko ni ahantu hanini. Kuri miliyoni zawe 25 muri R3 ukubaka aka etaje keza. Urabona ko ni ahantu heza hanini hatuwe kandi hafi ya kaburimbo, ni iminota nk'itandatu uvuye kuri kaburimbo kuri polisi. Ku bantu bahaze mu Busanza, turi hepfo y'imidugudu y'abantu bavuye Nyarutarama. Ni ahantu heza cyane waza ugakora investment, ukubaka, utura cyangwa se ukabika amafaranga yawe muri ubu butaka. Hano ibibanza byinshi bitandukanye. Aha ruguru naho dufite undi muhanda. Urumva ko ni ibibanza biri ahantu hakase neza, borne zirateye, ibyangombwa birahari, ni ukwituza tuguha mutation ukabasha kubona ikibanza cyawe. Urabona ko uyu ni undi muhanda wa kabiri mo hagati, tukajyana ruguru ndetse no hepfo. Urabona ko ni muri quartier zituwe. Urabona hirya yanjye na ruguru ni ahantu hatuwe. R3 ukagura iki kibanza, ukubakamo aka etaje kawe, ukabasha gutura hano. Turi Kanombe Busanza, hepfo yo kuri polisi cyangwa se munsi y'imidugudu y'abantu bavuye Nyarutarama, abantu batuye, ku bantu bahazi ni hafi gatoya ya hantu Diane Gashumba yubaka ama estate, afite ama apartment agurisha. Uba ureba kuri Horizon, kuri view yaho, ndetse no kuri na Busanza hirya kuri military. Urumva ko ni ahantu heza cyane waza ugakora investment. Ni karibu, duhamagara rero ko aka kanya kuri nimero ziri kuri screen yawe, maze tukugeze ahantu ubashe gusura, ushime, wigurire ikibanza. Ni karibu.